N'urugamba baba bayoboye. Batojwe kurasa kandi bakarasa mu gipimo babwiwe. Bakora imyitozo ihambaye, ikomeye kandi inavunanye kugira ngo bazabashe kugera ku ntego zabo cyangwa ku ntsinzi. Ku rugamba, iyo umwe afashwe ni ikimenyetso cy'uko uruhande rumwe rubuze imbaraga zikomeye. Bameze nka ba kapiteni, babita snipers, baba bari kumwe n'abo bita spotters. Nyemerera nkubwire ibintu birindwi biranga aba sniper utari uzi. Ikiganiro cyitwa Hozaho Update. Yes, ladies one, ladies and gentlemen, ngo byifashe bitse rero, mumeze mute aho waba rero hose? Nkusuhuza nkubwira uti yambo yambo. Nimba warakanze subscribe, nkutereye isari. Niba utarayikanda nawe, kanda subscribe tujye tugendana, ibintu byose ari uburyohe. Ikiganiro ni Hozo Update. Uyu munsi ngiye kukubwira ibintu birindwi biranga aba sniper. Icya mbere ni uko aba sniper bakorera mu ikipe. Ntabwo aba ari ikipe nini, ahubwo ni iteam iba igizwe n'abantu babiri, aho umwe aba ari we uri buze kurasa cyangwa se gushyira icyo bashaka kurasa mu gipimo, then undi akaza kumutwaza icyo bita nka kamera, laptop se cyangwa se mashini yo kugira ngo aze kumufasha kuba yapima umuyaga se, wenda imvura se, umuvuduko se w'isasu riri buze kugenderaho, kugira ngo babashe guhamya igipimo neza. Urasa rero bakamwita shooter, uba wundi uri kumwunganira bakamwita spotter. Abari babiri rero bakorera mu ikipe. Ikintu cya kabiri ukwiriye kumenya ni uko aba sniper baba barize cyangwa se baratojwe kwihangana. Nimvuga kwihangana, ni ukuvuga ngo sniper ku rugamba se cyangwa se ahantu runaka yoherejwe kuba yafatira target, agomba kuhamara byibuza, aba yahamara amasaha, isaha imwe cyangwa ebyiri cyangwa se eshatu, iminota 30 cyangwa se iminota 40. Ahangaha rero ayihamara ari kugira ngo ashyire igipimo muri target, kuko isasu ryiwe rimwe riba rigomba guhamya igipimo cyangwa se target bamubwiye agomba guhamya. Niyo mpamvu sniper igihe ari ahantu runaka yafashe position kugira ngo aze kuba yakora igipimo cyiwe neza, agomba kuhaguma atanyeganyega, areba igipimo y'uko yagihamya. Igihe ahawe order y'uko yarasa igipimo, yarangiza akakirasa. Niyo mpamvu rero snipers baba bagomba kuba bihangana kandi bakaba bamara ahantu igihe kirekire, by'umwihariko batanyeganyega, kuko nanone ashobora kuba yanyeganyega, abo bahanganye bakaba babasha guhita bamuvumbura ahari. Niyo mpamvu babigisha kwihangana. Icya gatatu ushobora kuba wamenya ku ba sniper ni uko snipers cyangwa se abarashi baba barenze, ni uko agomba gutegereza uruhande bahanganye cyangwa se bagenzi biwe bakarasa. Impamvu aba sniper bategereza yuko humvikana andi majwi y'andi masasu, yaba ku ruhande rwa bagenzi biwe cyangwa se abo bahanganye, ni ukugira ngo sniper naza kurekura isasu ryiwe agiye kurihamya mu gipimo cy'uwo bamubwiye cyangwa se cy'ahantu bamubwiye, ni ukugira ngo batabasha kuba bavumbura ahantu yihishe, kubera yuko aramutse arashe nta rindi sasu ririmo ruravuga cyangwa se nta rundi rusaku ruri aho hafi rurimo ruravuga, haba hari amahirwe y'uko uruhande bahanganye bashobora kuba bavumbura ahantu sniper yihishe cyangwa se arimo arabarizwa, bikaba byatuma bamuvumbura ndetse n'urugamba bakaba barutsindwa. Niyo mpamvu sniper bagomba kwitonda mbere y'uko arasa hakumvikana andi majwi y'amasasu se wenda cyangwa se urundi rusaku runaka, akabona kuba yarekura isasu ryiwe. Icya kane ukwiriye kumenya ku ba sniper ni uko umu sniper w'uruhande runaka, iyo bari ku rugamba, iyo afashwe agashyikirizwa amaboko y'ibyihebe, wenda ni urugero, nimba ari ibyihebe biri guhangana na leta cyangwa se uruhande rumwe ruri guhangana cyangwa se ibihugu biri guhangana, yaramutse afashwe ni ikigaragaza yuko 70% Uruhande rwa sniper wafashwe ruba rugiye gutsindwa, kuko ni ukuvuga ngo sniper ku rugamba aba akaze, abacungira umutekano bagenzi biwe, niwe ubahereza order ahanini, ababwira uti: "Mushobora no kuba mwagenda, ndi muri position yanjye yo kuba narasa." Ahangaha rero sniper, kubera akazi cyangwa se akamaro afite gakomeye, iyo afashwe ni ikigaragaza yuko uruhande rwe rugiye gutsindwa. Niyo mpamvu abasniper akenshi na kenshi bigishwa kwihisha bikomeye cyane. Akenshi na kenshi uzababona bihisha ibintu by'ibishwangara, bakitsimba ahantu harenze ha danger, bakisiga amarangi ya danger kugira ngo batabashwa kuba babonwa n'abo bahanganye cyangwa se bavumburwa, kabone n'ubwo bavumbura position arimo ariko ntibamenye ngo ari muri iki cyerekezo. Niyo mpamvu rero bigishwa kwihisha bya danger. Ikintu cya gatanu wamenya ni uko sniper aba yarigishijwe amayeri agiye atandukanye, harimo nko kuba yatega abo bahanganye ibintu runaka, imiti se, ibyo kurya se, cyangwa ibindi bintu byakurura igice bahanganye, bikaba byamufasha kuba yahita akora igipimo cyangwa se yahita arasa igipimo yaragabwe ategereje kurasa. Ahangaha rero ba sniper baba baratraininzwe bikomeye cyane uburyo bakoreshamo ibintu runaka bashukisha abo bahanganye. Ikintu cya gatandatu ushobora kumenya ni akamaro k'uwo bita umusupporter cyangwa se uba uri kumwe na sniper. Icya mbere, yitwaza mashini cyangwa se laptop. Icya mbere, aba yarigishijwe kuba yakoresha iyo laptop, akaba yabasha gutrackinga se, kumenya location se y'ahantu bari cyangwa se y'aho igipimo kiri. Ikindi kintu uyu musupporter aba yarigishijwe ni ugupima intera. Ni ukuvuga ngo abasha kuba yapima intera iri hagati y'ahantu bari cyangwa se bari bufatire igipimo n'aho igipimo kiri, akaba yabasha kubipima, akaba ari naho ahita abasha kugenzurira icyo twita atmospheric condition, cyangwa se kuba yagenzura imiyaga, umuvuduko ndetse n'ibindi bintu byose byakitambika isasu. Bamwita rero umusupporter, akaba ari kumwe na sniper. Aho sniper ari, nawe aba agomba kuba amuri iruhande kugira ngo amufashe mu kuba yafata igipimo. Icya karindwi, ari nacyo cya nyuma, ni uko sniper nawe ubwe, ibyo nari maze kukubwira, yaba umuyaga, gupima umuyaga akavuga uti: "Uyu muyaga uri kuri iki kigero iki n'iki, ubushyuhe buri kuri iki kigero iki n'iki, ijwi ry'imbunda riri kuri iki kigero iki n'iki, nindasa isasu riri bugende bingana iki aho ngiye kurirasa ridahinduye direction cyangwa se icyerekezo." Ibyo ni ibintu sniper baba baramutoje cyangwa se yarakoze training yabyo. Ikiganiro cyitwaga Hozaho Update. Kanda subscribe tujye tubana. Ese wumva twazakubwira kuki? Ciao ciao, we love you so much, turabemera cyane cyane.